Magadusa, avugisha ukuri ngo ntabwo namukarishije, kandi sinzi gukarisa, mba nshaka kurira ku kazi igihe We. cyose mbishakiye. Ariko gusa ubanza ukunda Kenya. Kera ni iza mbere. Ndimo nshaka kugira ngo niba ncomeke diregitivu. Mbese wowe wumvaga? Nkunda inka, nizo zibikora neza. Inka yemerekanwa n'inkari zawe mwa. Eh? Ikuzaho munwa. Wowe ntabwo wanywa inkari zanjye, bazagakate, uzagakate. Inkari ziwe. Uzagakate. Wazinywa. Ndi imfizi se? Ndi ikimasa? Mbese gusa nawe. Ko nitanga ka kajwi yaraguteye inda shanga. Siyo ndani ubundi se uragenda ujya he? Wakwigumiye iyuye ko nusanga ka kajwi yaraguteye inda. Aragenda ajya hehe? Yagumye mu Ari akareka kuza abo ngabo bateye inda. Ah, ukuntu numva ashaka umwana. Tubyaruriye. Ashaka umwana ni ukuri. Wanjye. Mba ashaka umwana. Wayaka. Cyangwa akakaje. Ushaka wayaka wani? Shaka umwana. Wani. Uwo ari uw'umugabo, uwo ari we wese, niko uvuze? Uw'umugabo Ari uwo ari njyewe we na Nzovu wafata uwani? Umwana. Uri wowe na kakajwi na Nzovu. Nafata uyu nguyu wahoze ari umugabo we. Ase ujya ureka umugabo yisanzura. Ariko bwareke abatakubwiye kuko ukunda kumubazabaza ubusa. Shaka umwana, shaka ngo yafata umwana wamaye umwana mu gukurikiza blessing. Ndaje ngo utwike njye. Yaka imyaka igihe umaze, kubera icyo utaratera. Gusa nawe cyakora nshaka kumbyarira kane ngakurikiza blessing. Nshaka kumbyarira akana nsanze akagusigira njye muri Amerika. Harya ugeze muri Amerika? Yaka. Muri indege. Ndege baramuzi. Bye bye. Ngo ka kajwi bye. Dusabe, dusabe waka kakajwi bye bye kuri dusabe wayaka. Twajya ko umuntu aba agukunda. Ninde yakubwiye izo? Ariko numvise ngo washatswe nubwo mba nikaruma nigira uwa danger, siko byambabaza. Mbese ko wanyanze nyine? Nakwangiye iki? Siko Ndabizi, ndabizi icyo wanyangiye. Niba naragiye kugira ngo mbanze Agiye kurira. Uburakari bubanze bugabanyuke. Yakabira. Yewe, impamvu nagiye ntabwo wanyiruka nta televiziyo na mbere narabereka, mbe ngiye kugira ngo uburakari bwawe bubanze bugabanyuke, wenda nzagaruke. None aka kanya ngo ufite abandi bagabo koko? Mbaza. Ariko ntabwo bafite kwa. Ngo mugabo wanjye naragukunze. Ntabwo ari uyu nguyu ndi kuririmbira. Nyine ntabwo ari ngewe. Eh, komeza. Aya. Ufite bangahe? Mfite babiri bade. Inde? Nzababona. Umugabo wanjye naragukunze. Ufite babiri? Inde nande nande? Nde nande? Ahubwo ni batanu. Ubwo rero niba ufite abagabo benshi rero bahingiye mu ba mbere. Sawa sawa. Ubundi umuntu ufite abagabo benshi uzakomezanye n'abo muri kumwe. Eh, cara hano, nta mugabo ufite. Mba ngira ngo ndebe uko wivumbura, ariko bite byawe? Ugatinyukiye dore ndi hano imbere y'abantu ngo ufite abagabo Warangiza benshi. ukavuga ngo ufite abagabo. Si icyaha. Niyo mpamvu uri indyarya rero, navuga ngo uyu muntu ni Oya, indyarya. abagira ngo nawe agutere ubwoba arebe ko ushiduka. Mba ngira ngo ndebe ko unkunda none. Ura n'abafite, navuze ko afite abagabo bangahe? Bangahe? Uretse uriya bamubeshyera. Ureka akajwi we ni ukumubeshya. Ni ukumubeshyera se? Hari undi banyeretse wo muri Kenya. Ntibaze. Samesha undi mwana ashaka. Batwangaga murajya. Barajya. Barajyaye tubabwire. Ku gafanta no ku gapeti. Muribuka? Nyirinkingi ndabakunda cyane, zaburanga wibare, ndabakunda mwese, zaburanga wibare, umuryango wa Dusabe, zaburanga wibare, n'amabukwe wanjye. Ah, we nkubitagura. Zaburanga Ndi ingoma yawe, genda. Databukwe wacu, zaburanga wibare, nyirinkingi nyiranyinya nyirinkingi mama, zaburanga wibare, mucuruza amabuno, zaburanga wibare, mushyiremo n'amafaze. Zaburanga wibare ra. Ariko yakazi kuririmba. Twagarukanye. Barakugarukanye n'ubundi. Twagarukanye n'uwahoze ari umugabo wanjye. Yahoze mu kanya wari uri kumuririmbira ngo waraje wese uranda. Urare harya baririmba gute iyo ndirimbo yakayikunda Ngo kubi. waraje wese urandarura. Bakayikunda ntabwo ari. Ariko ngewe rero urukundo rwanyu rujya runsetsa. Buriya niyo mpamvu aho yaciye ntabwo Urabona dusabe avuga ati yaka. Aho yaciye yaka ngo ntabwo ngo haca urwango. Waraje wese urandarura. Komereza aho. Zamurijwe ngeze ndayizi. Ririmba nyine cyane. None se ko wazaga mu rugo ukavuga ngo ntituyongeze ntabwo wayumva. Ibyo numvaga niryoheye ariko sinyuze. Ngo waraje wese urandarura. Komeza nyine. Ngaho nyine ririmba wowe. Nta kindi Bakura kitero. mikoro mu biryo byawe. Ariko se nzovu noneho yabaye iki hariya? Twikomereze. Amaze kugashyiramo. Niko. Dusomeza ute se shashiri wanjye? Meze neza. Gutandukana kwanjye nawe se ubona Ubundi gutya twibane nibyo byiza sibyo yaka? Barasa tugasubira. Azadomaho agenda yongera agaruka. Adomaho adomaho ati. Niyo mpamvu se ndi inkoko. Ngiye gutya tuba twimeranye mba numva ari byo sawa. Ariko sha ni ukuri iyo mukundana mba mbona ari byiza. Mba mbona Gutya ni sawa. Muri Kandi ibyo mu rugo. Ariko noneho uno munsi ariko hari umuntu wambwiye ngo muri iyi minsi muri kora neza. Dukora ibiki wa Aya akashatsi gakunda kuntu. Wowe ariko ibintu uzana ngo ibyo kudomana. Twebwe turasendana turi inkoko. Oya ntabwo ari ugusenda. Ubonye yaka mu rukundo. Samesha undi mwana sha. Batwangaga murajya. Barajya. Barajyaye. Tubabwire. Ku gafanta no ku gapeti. Muribuka Jean ukuntu tuba twashwanye. Mwashwanye muri kurwana intambara yarose. None ubu ngubu muri kwenjoyinga urukundo. Ariko dusa. Icyo nzi cyo. Ntabwo nzongera kurongora umukozi mbabarira. Wemeye Nta icyaha. n'ibyabayeho harega ni uko tuba twigana. Oya reka dusase inzobe. Wumvise itandukaniro ari iri. Wumvise itandukaniro ari iri. Dusabe nta mutima muba bafite. Ubundi Njyewe rero usibye ko umujura yirukanka ntawe umwirukanyishije. Nta n'icyo byari bigutwaye. Oya reka ndangize. Urusenda rurankoza. Njyewe niyo utagenda ntacyo byari kuba bintwaye. Nawe ntabwo rwashaka ukadutunga turi babiri. Ibyo ariko byemera. Kandi wari wasaze hari mu kiganiro ngo gafata we. Ariko nyine wari kumusaba imbabazi. Ariko icyo nzi cyo wari kumubaza. Ntabwo zidusabye nagize ubwoba nsanga ari bunsinde mu nzu mu ngamo ba mbere. Buriya hari isomo nazingatiye mu gisirikare. Buriya igisirikare kirigisha hari isomo twize bita wisdom. Ababizi bo barabizi. Ntabwo wansanga bakimara kuvuga ngo wisdom ntabwo wansanga. Ngo ndamubambere. Hari ibyo narinzi se? Nta n'ibyo narinzi. Nyiri kugira niwe ngo ngewe ngo yakatwara bikoze. Ndabivuze. Yarabivuze se ni umukozi wabyivugiye. Ni mukobwa. None se wabwiye n'icyo ko ataguteranya. Wari wamukanze. Namubwiye ati we wakoraga ibiki na yaka. Uranzi iyo nafashe irangi. Ngo yakango yazaga ngo yabyukaga nijoro ngo akaza komboka ngo akavumbika. Yego yaka. Ceceka ngo ubundi ngo akagenda. Arata agakozi ka dusabe kari keza k'inzobe. Nyanga cunga. Ncuga dusabe yasinziye nka nyomboka gake gake ndi kunyemerera nkanyemera. Nawe wagira ngo yabaga abizi. Anga n'akariso yambaye. Ako kanya nanjye nabaga ameze ngo nk'umushingiro ugiye gushingirira. Ako kanya kabiri abaye ndi kuvuga ati: "Mani, mbabarire Dusabe ntakanguke wenda." Ubwo ntabwo- Ariko rero nawe nagacuga Dusabe ari mu Gadusibura. Dusabe twaba turyamye, Dusabe igitutsi cyamufashe, ndabimenya. Noneho wararaga udasinze uraje. Nukoraho wapi, ngenda kuza iyo wasinziye bimuretse uwo muntu. Ase nawe. Olivier, turaje, sawa. Umva gusa nyine byabayeho, ariko gusa. Ubaza ariko. Oya, none se reka nkubaze. Ubaza babyuka nkababona. Mbese wumvaga Dusabe utari kumushaka? Yego, wumvaga nta sitati mufite. Oya, munsi nabaga mushaka gusamura. Mbese kuki utasamuraga umuntu mwawe? Mbese wamubyukaga iruhande? Gake gake, namworosa neza kugira ngo utamenya ko nagiye hano. Wumva utari kumushaka se? Naho urugi rw'icyumba mbega rwarasakuzaga, murufungura gake gake, ruri kugendesha amanono. Mbese wabaga Hanyuma nyine ikibazo Kubera nyine umukozi twamusasiraga muri salo, wasangaga nawe ari tari kuko yarankundaga nawe bya danger. Ugasanga yarangaye. Ugasanga yagize ati Ugasanga igipangu yagifunga. Sigaye mvuga amafuti nyine. Nawe ntiworoshye. Yasangaga igipangu yagifunguye, imodoka ikinjira. Kereka n'ugahenda urumva atari sawa. Reke kwirukanka, njye Yaka mbabarira umbwize ukuri, njye ahantu nshaka kumva Dusabe, iyo mwabaga muri aho hantu muri muryamanye, njye nari ntabwo nshaka iyo mwabaga muri aho mushaka muryamye, wowe wumvaga nyine wumvaga Dusabe wowe utamushaka, wishakira umukozi? Oya, yari yarankatiye ngo arananiwe. Mwabaga mwashwanye cyangwa ni uko? Oya, yarambwiraga ngo arananiwe, nkabimwubahira, nkamwihorera. Ntabwo nkigera mu rugo tumaze kurya, tugiye kuryama n'abana bamaze kuryama, ntabwo nakubanzaga round ya mbere kugira ngo usinzire wishimye. Ariko ntiyatindaga. Buriya rero mbwire n'abandi bagabo, buriya nubwo waba unaniwe gute, uko wameze kose, uzi yaranje round yo kujya kuryama n'iya mu gitondo bugiye gucya saa 11. Ariko Dusabe ngo wabaga wamurambiwe. Zabasigaye. Wari amazi. Ntago yose. Mbese Dusabe Ngo umukozi niwe wari uryoshye kundusha. Mbese wowe iyo wamubwiraga aho, yakubwiraga ko atabishaka? Ibyo ngibyo ntabwo nabikosaga. Data, ibyo Ariko ngibyo gusa waramubwiraga bari kuvuga, ari gushyiramo utundi tuntu. Urabona abantu b'abagabo bagira irari, ushobora kubona agakozi kawe ari keza rwose. Gusa n'ubu muravugana? Umugore wabo yagiye ku kazi, agakozi rwose ukabona kameze neza. Ariko icyo gihe noneho umukozi ntabwo ari uko wavugaga ngo umugore yabaga ahari, yabaga ahari ukanyonyomba nijoro ukagenda umugore. Njyewe rero numvaga unagiye nkagira ngo ujye kuri Hari ibyari toilette. Dusabe namubwiraga ngo amakaza. Ahubwo wenda byaba ari ikosa rya Dusabe gusa niba yaragusabaga ukamwima, yewe Yaka rwose ndamushyigikiye. None se reba Nzovu. Niba waramusaba Nzovu yabanye na Esiteri ukwezi, ngo yamubomojemo kabiri gusa, ari kugira ngo mbeho nka Nzovu koko. Oya, niba Dusa Yaka yaragusabaga ukamwima, ntukwiriye no kumushinja icyaha cy'uko yakoze. Rimwe na rimwe si wanyimaga? Dusavugisha ukuri ngo ntabwo namukarishije, kandi sinzi gukarisa, mba nshaka kurira ku kanya igihe cyose mbishakiye. Ariko Dusa ubanza ukunda Kenya. Kera ni iza mbere. Ndimo nshaka kugira ngo niba ncomeke direct. Mbese wowe wumvaga ujya guseseka ubukire ko kugera he? Ntabwo ari ihene nyine, niyo bahita burira. Wagombaga rero kumukarisa. Ariko uzi ko n'imbwa zikarisa nyabura? Ejo bundi nabonye akavidewo k'imbwa. None se ubundi kuki Dusa zibanza zigakarisa. atabikora Dusa? Dore n'igipfizi ikimaze kirabanza kikagira ngo kikajya gakora ku ntuza. Inka iri nko kunyara, igipfu kikagira ngo Kiraya cy'ikigabo. Kikumva niba ari sawa. Ere Dusabe we. We, iyo ngingo muyiveho, ndanayihaze. Uzareba imfizi igiye kwimwa. Sha, n'umuhungu arabikunda, sibyo chéri? Ihita ikozaho. None se ko ariyo topic muba muzanye? Reka njyewe niba muri mu rukundo, tuvuga iby'urukundo. Njye ndi mu rukundo mwanayaka. Irankunda inka, nizo zibikora neza. Inka yemerekanwa n'inkari zawe mwa ikozaho iminwa. Wowe ntabwo wanywa inkari zanjye, bazagakate, uzagakate. Inkari ziwe. Uzagakate. Ni imfizi se? Ikimasa. Mbese gusa inkari. Reka njye nakanusha. Cyangwa we warazibukaye ku nyama, arazima nkazirira niyo nazihashye. Niko Dusa. Urakoze. Dusama mbara tugasubirana. Gusubirana n'amagambo uri kuvuga. Oya. Oya, oya, oya. Oya, Dusabe na Yaka, uru rukundo rwabo iyo bameze neza uba ubona Dusabe ameze neza nakeye. Urumva nk'ubu mu kanya gatoya mumaranye muri kwenjoyinga ku bijyanye n'urukundo, Dusabe yamaze kuzana agasura gakeye, yabaye inzobe, hanyuma Yaka nawe. Ariko nitanga ka kajwi yaraguteye inda shahu. Siyo ndani ubundi se uragenda ujya he? Wakwigumiye iyuye ko nusanga ka kajwi yaraguteye inda. Aragenda ajya hehe? Yagumye mu rugo. Yarwumye ahari akareka kuza abo ngabo bateye inda. Ukuntu numva ashaka umwana. Tubyaruriye. Ashaka umwana ni ukuri. Wanjye. Numva ashaka umwana. Wayaka. Cyangwa akakaje. Ushaka wayaka wani? Shaka umwana. Wani. Uwo ari uw'umugabo, uwo ari we wese, niko uvuze, uw'umugabo. Ari uwo ari njyewe we na Nzovu wafata uwani? Umwana. Uri we na kakajwi na Nzovu. Nafata uyu nguyu wahoze ari umugabo we. Ase ujya ureka umugabo yisanzura. Ariko bwareke abatakubwiye ko ukunda kumubazabaza ubusa. Shaka umwana, shaka Ingingo yafata umwana wambaye umwana muri uyu mwaka. Umugabo. Ese kubera iki iyo ujya kumwegera Ntabwo ari atangiye ngombwa. kukugira nka ese? Twebwe urukundo rwacu ntabwo rugaragara kuri kamera, behind camera. Shaka gukurikiza blessing. Ndaje ngo utwikinda njye. Yaka, imyaka igihe umaze, kubera icyo utaratera? Gusa nawe cyakora nshaka kumbyarira kano ngakurikiza blessing. Nshaka kumbyarira akana ncanza nkagusigira njye muri Amerika. Cyane ugeze muri Amerika. Yaka. Muri indege. Sinakubwiza umusitari chéri. Ibyo byo Sasa ibyo byo ibyo ngibyo ndabigushimiye. Abantu rero mwitware neza. Nta buryo wakegamira kuri wa. Oya, gutya yicaye ni sawa. Ase. Bahuza imitima. Gusa ntimukaze kufatiraho furi rwose. Uretse ko ari umugabo wawe. Umugabo wanjye si wacu, baramuzi, ni umugabo wanjye mu murenge baramuzi. Bye bye. Ntukakajwe bye. Dusabe, Dusabe waka kakajwi bye bye kuri Dusabe wayaka. Dusabe wayaka, mwana wihuye, mwana Utare, Dusabe wayaka, nzaguhoza ku mutima. Ngwino Yaka kwihoreze. Ndagukunda Dusabe wanjye, ngwino mwihoreze. Dusabe nawe muririmbere. Inde ndirimbira? Yaka. Njye se ndi mu rukundo? Eh? Yaka ko ari we uri mu rukundo, dore ikintu kisetse. Yaka mukunda ntiyankundaga. None ubu usigaye umwanga? Ntabwo mwanga. None ubu usigaye utamukunda? None ubu ngubu urukundo afite rushyize ku gipimo cya turika, kandi njyewe urukundo mfite ni nk'igitonyanga mu nyanja, kumva atari ikibazo. Nizere ko nta muntu ubyumvise. Ntibashaka. Wa nyirinyinya nyiranyinya. Nyerenyenye mama Zaburanga wibare, ndabakunda mwese, Zaburanga wibare, bashyiremo n'amafa. Nyerenyenye nyerenyenye, ndabakunda cyane, Zaburanga wibare, ndabakunda mwese, Zaburanga wibare, umuryango wa Dusabe, Zaburanga wibare, n'amabukwe wanjye, Ah, we nkubitagura. Zaburanga Ndi ingoma yawe, genda. Databukwe wacu, Zaburanga wibare, nyirinyinya nyiranyinya, nyirinyinya mama, Zaburanga wibare, mucuruza amabuno, Zaburanga wibare, mushyiremo n'amafaze, Zaburanga wibare. Ra. Ariko yakazi kuririmba nta buryo. Abantu muri Michigan, Yo. Texas, Kuki utajya wenjoyinga ku Karimu urukundo? n'akabatuye, Rwakabaye abana wumvise. twabanye Njye Gihembe nakubwiye ko ndi Camp, mu rukundo, ariko abana ba Kiziba, nigeze mbikubwira. Nyabiyeke, ako Karimu n'akabatuye muri rusange, nyirinyinya nyirinyinya, Ange. nyirinyinya mama, Zaburanga wibare, ndabakunda mwese, Zaburanga wibare, nyirinyinya nyirinyinya, nyirinyinya mama, Zaburanga wibare, na Dusabe wacu, Zaburanga wibare, Burasingi wacu, Iyo ngiyo namenye Zaburanga isobanura. wibare, nacyo. Nacyo. Twerenyenye nyiranyinya, nyerenyenye mama, nabimasisi, Zaburanga wibare, ndabakunda cyane, Zaburanga wibare. Ra. Bamwita Yakamwana wa Yakamwana akaba yagarutse kuri iyi channel. Burasingi wacu, Zaburanga wibare, Mudasobwa show. Dusabe wacu, Zaburanga. Akurikiramo agatero twumva. Njyewe iyo ndirimbo Twagiye dusaba. Iyo ndirimbo ntabwo nayishobora. Ibyo Oya, ntabwo no kuvuga ngo nyiri yabishobora. Ibyo ni iby'iwacu Jesse mu Bagogwe, ko ntabwo yabishobora. Ibyo ni byo mu Bagogwe kandi. Jese ko mbimenye nyiri nyi ibyo nawe byakunaniye. Nyirinyinya Twagiye twese. nyiranyinya, nyirinyinya mama, Zaburanga. Karirimba nyiri nyi twagiye dusaba. Kandi Dusabe yahita ajyamo neza, dore yaratangiye kugira umutwe. Twagiye nyiri nyi twagiye dusaba. Sha turebe ibindi tuganire ibyo byanyu. Oya, ndabimwigisha. Ntabwo ari isoni, nose ndavuga ibyo nazi. Jese kuvuga ngo Ona nyiri. Buresingi wacu, Zaburanga. Ariko yakakunda. Mukamereke Buresingi yaranyubaha. Kudaherutse kumugurira amata se? Ngende papa. Kudaherutse kumugurira amata? Iyo ngeze mu rugo aravuga ati: "Dore papa." Ngo dore papa Yaka. Yaje mu rugo aravuga ati: "Dore papa." Ngo dore papa Yaka. Nkunda ko. Avuga ngo dore papa Yaka, ngo se wamenya avuze ngo iki? Bo gusa abana muri umugabo Texas Nicyo ngukunda. Supportinge Ntabwo umeze nk'abariya Mudasobwa bantu. Show. Umugabo wanjye, ngo mugabo wanjye naragukunze. Ntabwo ari uyu nguyu ndi kuririmbira. Nyine ntabwo ari ngiye. Komeza. Aya. Ufite bangahe? Mfite babiri bade. Inde? Nzababona. Umugabo wanjye naragukunze. Ufite babiri? Inde nande nande? Nde nande? Ahubwo ni batanu. Ubwo rero niba ufite abagabo benshi rero bahingiye mu ba mbere. Sawa sawa. Ubundi umuntu ufite abagabo benshi udakomezanya n'abo muri kumwe. Cara hano, nta mugabo ufite, mba ngira ngo ndebe uko wivumbura, ariko bite byawe? Ugatinyukiye dore ndi hano imbere y'abantu ngo ufite abagabo Warangiza benshi. ukavuga ngo ufite abagabo. Si icyaha. Niyo mpamvu uri indyarya rero, navuga ngo uyu muntu ni Oya, indyarya. abagira ngo nawe agutere ubwoba arebe ko ushiduka. Mba ngira ngo ndebe ko unkunda none. Ura n'abafite, navuze ko ufite abagabo bangahe? Bangahe uretse uriya bamubeshyera? Ureka akajwi we ni ukumubeshya. Ni ukumubeshyera se? Hari undi banyeretse wo muri Kenya Ntibazi. wamuhamagara. Muhamagara se umuntu batarabona nawe waya? Kandi ngo hari undi afite muri Kenya wari umuhamagara ngo ugiye kumujyana. Ninde wabikubwiye izo nkuru? Ninde wazikubwiye? Ko wajya umwe ko umuntu aba agukunda. Ninde yakubwiye izo Ariko nkuru? numvise ngo washatswe nubwo mba nikaruma nigira uwa danger, siko byambabaza. Nuse ko wanyanze nyine. Nakwangiye iki? Siko Ndabizi, ndabizi icyo wanyangiye. Niba naragiye kugira ngo mbanze Agiye kurira. Uburakari bubanze bugabanyuke. Yakabira. Yewe, impamvu nagiye ntabwo wanyiruka nta televiziyo na mena. Narabereka mbe ngiye kugira ngo uburakari bwawe bubanze bugabanyuke, wenda nzagaruke. None aka kanya ngo ufite abandi bagabo koko? Mbaza. Ariko ntabwo bafite kwaro kugira ngo barebe uburakari, reba dusaba. Ko wagiye umenya ko ngo Ubwoba bw'iki? Ibintu bisigira ubwoba k'umugabo. Ariko dusaba igihe ubona utambyaza umusaruro cyane, ahantu iri kujyaho amadolari. Ubundi dukora ibiganiro nka bitandatu, ntabwo ejo bundi tuzafata amadolari. Ubundi mwashyize hamwe. Ahubwo ntuyakureho, wereka dukomeze dukore, ajya aho tuzakuraho igihe tuzashakira. Niko nta buryo mwaganira. Urishyura biriya bintu rero mba nabishyuriye. Gusa ubu ikiganiro ngo ni amadolari cyinjiza. Si kuvuga ngo ikibazo cyawe. None se ubwo Rero wishyuye iki? Abandi ko bari kumpa 10,000 ku kiganiro, wowe nkaguha ikiganiro. Niba navuze ati reka twifashe Nzovu umugurire akanoresi, Nawe. nanjye nkwe ka Mützig, basi ntacyo ubwo wishyure Knowless yanjye kugira ngo nkwereke ko ngewe mba ngufitiye n'umutima mwiza, utazahera umeze nka bandi bakubeshya urukundo. Mba mbeshya urukundo? Ariko hari abakubona kuri kamera kubera ko bari muri Kenya bakumva bakuganiriza, hari ababa muri Amerika bumva ko bakuganiriza. Ari umuntu nemera ubundi ni umuntu bita Rosine, niwe mubyeyi wacu twese, niwe utugira inama, niwe ugusupportinga, uriya we ndamwemera. Nabo bariya bo kuri talkative gusa, zero. Ariko urabona ko nta dusabe yabaye inzobe. Oya, nashaka burukara ni uwanjye. Cyangwa yaneye inda, cyangwa wasize uneye inda. Ibyo nubwo waba unayifite gusa barayimutesha. Oya, waba warasize uyineye cyane. Uramutse utwite yaba ari iye. Yaba ari iyayaka, kuko nzi ko nta wundi mugabo twabonanye. Nahita njya umuziki. Mana wameye umwana wa Yaka. Eh? Umwana wa Yaka. Nzovu ngo ashaka kumbyarira sha. Abaciyantege nabo ntibabuze. Watu ambaye wanapenda dusabe konti ya Kamwana tuzaki na Mudasobwa Official sheri ngana kei. Sheri, ririmba iyo ndirimbo ariko. Otelemino nakwe osaline lokote otokino kutu napetekaga bongo yo pe bapesa yo, yo pe bapesa yo, tobandi bulo na 10 olemino na 12, tala baninga bakotine na nsima ntango azali, yo pe bapesa yo, yo pe bafuta yo. Give me the kiss, wanna kiss, ciao ciao. Okay, reka. Ari.